Shuti mukundwa ukurikiye urubuga rw'ibyiringiro by'umugisha ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Umwanya w'isomo ry'umurinzi wo mu ruturuturu. Uyu munsi dufite amagambo avuga ngo Uwiteka Mana yacu udukize. Uri kumwe na Eric Ruhangara. Isomo ryacu ry'umurinzi wo mu ruturuturu ry'uyu munsi riboneka muri Zaburi 106 umurongo wa 47. Zaburi 106 umurongo wa 47 iravuga ngo Uwiteka Mana yacu udukize udutarurukanye udukure mu mahanga kugira ngo dushime izina ryawe ryera twishimire ishimwe ryawe. Zaburi 106 muri rusange ifatwa nk'umugabane ukurikiraho wa Zaburi 105. Ni indirimbo yubahiriza igihugu ya Isiraheli kandi kimwe na Zaburi 105 inyuramo amateka ya kera ya Isiraheli kugira ngo yerekane ukuntu Imana ikiranuka ku isezerano ryayo. Ariko rero ifite iri tandukaniro rigaragara. Umunyazaburi yerekana ukuntu kutaganduka kwa Isiraheli kwari kwarabaye akarande ndetse n'ingaruka mbi zayigezeho nk'inkurikizi z'ibyaha byabo. Iyi zaburi ihera amateka ya Isiraheli muri Egiputa igakomereza mu kuzerera kwabo mu butayu ikavuga n'amateka yayo mu gihugu kera ikomereza mu gihe cy'abacamanza. Iyo bavuze igihugu kera hariya ni ukuvuga ni Kanani, igihugu cy'isezerano, haje kuba Palestina nyuma yaho. Iyi zaburi yerekana imirongo migari y'ibitekerezo ikwiriye kuzirikanwa hagati y'igihe cy'intege nke hamwe n'ubupfapfa bya Isiraheli n'imbaraga z'Imana ubwo zagaragariye haba mu gucungura ndetse no mu guhana. Mana yarabacunguye ariko igihe bashayishaga ibihano byabagezeho. Izaburi kandi ikurikiranye ibitero bitangana mu burebure, itangirira kandi igasoreza ku guhimbaza no gusenga. Iyi ni nayo zaburi ibanza muri zaburi twabonye zizwi nka zaburi za Haleluya. Umwanditsi w'iyi zaburi se ninde? Umwanditsi wa Zaburi 106 ntabwo avugwa, ariko hari mirongo imwe yayo nk'umurongo wa mbere ndetse n'umurongo wa 47 kugeza wa 48 igaragara no muri zaburi yo gushima Imana iboneka mu gitabo cya mbere cyo ku ngoma igice cya 16 umurongo wa 34 kugeza 36. Iyo Dawidi yaririmbiye mu birori byo kugarura isanduku y'Imana. Gusa ziriya zaburi zombi zifitanye itandukaniro rito cyane. Ni ubuhe butumwa rero tubona hariya ku murongo wa 47 w'iyi zaburi? Uriya murongo utangira uvuga ngo Uwiteka Mana yacu udukize. Iyi ni indirimbo ivuga ku gukiranuka kw'Imana, ikagaragaza amateka y'ubwigomeke ku Mana bwa Isiraheli, ikaba n'isengesho risaba Imana ngo igirire imbabazi ubwoko bwayo ibukize. Iyi zaburi yuzuza zaburi 78 nayo twabonye yuko ari indirimbo yubahiriza igihugu ya Isiraheli. Shuti wo nkurikiye uyu munsi, hari igihe tujya dusitara tukica itegeko ry'Imana cyangwa se tukava mu nzira yayo. Hari n'igihe tujya twigomeka ku Mana tugakomeza gukora ikintu yatubujije gukora. Uko byamera kose, uko twagwa kose, ntabwo dukwiriye guhera hasi. Imana irakiranuka cyane, dukwiriye kuyisaba imbabazi kandi yasezeranye kutubabarira uko ibyaha byacu byaba bingana kose. Ku bwa Yesu waducunguye, ibyaha byacu byose
birababarirwa. Zaburi yacu nahangaha tuyisoreje uyu munsi cyangwa se tuyisubikiye na hejo muyindi zaburi. Wari kumwe na Eric Ruhangara. Mu gusoza reka twifatanye muri risengesho. Uhoraho Mana yacu Mana ikomeye urera kandi urakiranuka. Ishimwe ikuzo n'ubutware n'ibya witeka ryose. Turagushimye kandi turaguhimbaje kuko ubikwiriye. Turagushimira ineza yawe nyinshi udahwema kutugaragariza umunsi ku munsi uko bwije n'uko bukeye. Hari igihe tujya tuva mu nzira yawe, hari igihe tujya dusitara tukava. Turagusaba kugira ngo umwami ujye utubabarira igihe cyose n'uyu munsi, niba hari aho tutagutunganiye kandi birashoboka uhatubabarire. Ku bwa Yesu watubambiwe kandi waducunguye, utubabarire rwose kandi uturinde kuzongera gusubira aho hantu. Mu izina rya Yesu, amen.